Hello guys, murakaza neza kuri Kiza Pictures. Umunsi ngiye kukwereka website ushobora gukuraho amafoto na video by'ubuntu ukabikoresha kuri YouTube yawe, Instagram cyangwa Facebook. Ushobora kuba ugira ikibazo cy'ahantu ushaka gukura amafoto y'ubuntu cyangwa se ukagira ubwoba ukavuga ngo nakura he amafoto ashaka gukoresha kuri social media zanjye y'ubuntu ku buryo atashobora kuneza ikibazo cya copyright. Naguhitiyemo hano website ushaka kugenda ukadownloadinga video, amafoto ukabikoresha kuri social media zawe nta kibazo biguteje. Igihe icyo ari cyo cyose ubishakiye uragenda ukadownloadinga amafoto, ukadownloadinga video, kandi amafoto afite karite ndetse na video ushobora kubona amavideo ya 4K Full HD. Urebe link hasi uzajya uhita ubona website ushobora guhita ujyaho. Website ya mbere ngiye kukubwira niyo bita Kaboom Pix. Iyi website ikuraho amafoto ameze neza afite karite ushobora gukoresha kuri social media zawe zose bitewe na content ushaka. Iyi website ni nziza cyane kuko ushobora gushaka ko amafoto ukurikije kara wumva wifuza. Ushobora gukoresha kara bakakuzanira amafoto yose afite iyo kara wahisemo. Iyo ushaka gusacinga ifoto ushobora gukoresha kara cyangwa se ukandikamo amagambo maze ukabona amafoto ajyanye n'iyo kara wakoresheje cyangwa se n'amagambo wanditse hano muri search. Indi website ushobora gukora amafoto niyo bita StockSnap. StockSnap ni website ushobora gukora amafoto ukaba wayakoresha mu buryo bwose ushaka. Uraza ugasacinga bitewe na content ushaka maze ugakuraho amafoto wumva wifuza. StockSnap ni website ishobora kukurangira ushobora gukuraho amafoto meza kandi y'ubuntu adafite copyright iyo ari yo yose kuko copyright kuri aya mafoto ni ubuntu. Indi website ushobora gukuraho amafoto y'ubuntu cyangwa se video niyo bita Unsplash. Unsplash ni website ushobora gukuraho amafoto meza afite karite ushobora gukoresha ahantu hatandukanye. Ushobora kuyakoresha ugiye guprintinga, ushobora kuyakoresha ahantu hari hose. Ni website abantu bakeneye amafoto y'ubuntu cyangwa se video z'ubuntu ushobora kuza ugakuraho amafoto yose wumva wifuza. Ni website nziza ushobora kukurangira, ushobora kuza ugakuraho amafoto ukayakoresha mu bintu byawe bitandukanye. Yaba ugiye gukora website cyangwa se ugiye kubishyira kuri social media zawe nka Instagram, Twitter, Facebook n'ahandi hantu hatandukanye. Indi website ushobora gukuraho amafoto na video ni website bita Pixels. Pixels ni website nziza, website abantu bose bazi. Ushobora gukuraho amafoto ushobora gukoresha kuri website yawe, amafoto ushobora gukoresha kuri social media zose yaba Pinterest ahantu ariho hose cyangwa se amafoto ufite n'uburenganzira bwo gufata ukayaprintinga. Pixels iguha amafoto meza ndetse na video bifite karite. Pixels ushobora kuyigerageza ukareba niba hariho amafoto ushobora gukoresha kuri website yawe, Instagram, Facebook cyangwa se kuri YouTube. Niba ukeneye video zitandukanye zo gukoresha kuri YouTube channel yawe ushobora kuza ukandikamo hano ahangaha kuri iyi website bita Pixels. Ushobora kuza ukakuraho amafoto atandukanye ndetse na video bishobora kugufasha kuri YouTube channel yawe. Indi website ushobora gukuraho amafoto na video bifite karite ushobora gukoresha kuri website yawe, ushobora gukoresha kuri social media zarezo zose, ushobora gukoresha ahantu hose hatandukanye. Aya mafoto na video ni iby'ubuntu niyo bita Pixabay. Pixabay ni website ushobora kuza ugakoraho ibintu byinshi bitandukanye, ukaba wabikoresha kuri YouTube, ukaba wabikoresha ahantu hatandukanye, social media izo arizo zose. Ushobora kuza ugakora amafoto atandukanye na video ushobora gukoresha ahantu hose wifuza. Uyu munsi ni ibingibi nari nabateguriye. Niba ukunze iyi video kanda like, niba utari wakora subscribe kora subscribe kugira ngo ujye ubona video nk'izi ngizi hano kuri Kiza Pictures.